Muraho neza, ni Papa Kirida. None ubu ngubu tugiye kujya tubana mu bisakuzo. Nararebye mbona kuba hari landlord, ariko Kirida nanjombye, mbona ntabwo bizashoboka. Ndavuga ati: "Noneho reka mbahe ibisakuzo." Nirukanse imisozi yose, mbona uwo bita ngo Gasaro Teta, mbona uwo bita ngo ni Zaryi, hajya nindera ninde? Izuzu. Ngo ni Zuzu. Abana b'abakobwa rero ngo bazi ibisakuzo byinshi cyane, byinshi. Rero niyo mpamvu mubwira ati: "Bano bakobwa bitega." Ubu ngubu tugiye icyo bita gusakuza. Bivuga ngo sakwe sakwe, ngo soma, ngo dusome impyisi. Ibyo bisakuzo nibyo najyaga numva kera abakurambere nkatwe abasaza rero. Hari ukuntu twicaraga kuko urabona, reka wa mwami wa kera bita Rudahigwa, ndakeka niba nta nyogosho n'inyogosho, aba arogoshe nyine. Twajyaga ducana ibintu by'ibishyito, kuko nyine twambaraga ibintu by'impu nyine by'inyamaswa twahize, akaba ari byo twambara, tukicara hasi tugasakuza, bugacya batangira guhonyeza, bagahonyeza, tukaryama. Ariko niyo mpamvu noneho ngo mbabwire ati: "Ubu ngubu tugiye kujya kubana muri iki kiganiro cyo gusakuza." Ubuse ninde ugiye kunsakuriza ra? Oya, ariko reka mbanze. Sakwe sakwe. Soma. Oya, muravuga gahoro, vuga gake. Sakwe sakwe. Soma. Imyumbati mishori. Ndetse kunyanya. Oya, icya mbere se siko tugiye gusakuza, no mu bitabo hose biba birimo. Okay. Sakwe sakwe. Soma. Kararya nka karya. Urusenda. Icyo wagikoze, ariko iyo yakishe. Sakwe sakwe. Soma. Ngiye mu rutoki, ibishokoro biramfata. Ngiki. Abasirikare bambaye ibcongo wowe. Icyo rasa. Cyane. Iyo abasirikare babizi, abasirikare nyine urakuru nyine pandagarese cyangwa polisi ihita igufata kuriya. Buriya baba bambaye imyenda y'ibishokoro, buriya. Ririya pingu naryo ngo bavuga ko ngo rikoze mu bishokoro nyine. Hari ukuntu kera ni Bob Marley, ni Bob Marley yaje kudusura hano mu Rwanda. Icyo gihe arena yarakubise iragenda iruzura. Bazanye icyo bita intore, zirahamiriza, zikajya zikubita uko zikubita ya misatsi, harya iriya misatsi bayita ngo iki? Yenda bagira gutya, bayita ngo iki? Ubwo iriya misatsi ntabwo nzi uko bayita, gusa Hoya. isanishije no guca umugara. Hoya, bayita intashya. Intashya. Intashya niko bita iriya misatsi. Iriya misatsi ntabwo yitwa intashya. Hoya, ni intashya twebwe kuri ko mujye nk'umusaza mujye mundeka ngenda mbizi. Zikajya zikubita noneho zifite irya cumu imbere gutya. Uwo mu marire nawe aricaye gutya ari kureba, ari kuba ati: "Ubona abasazi bo mu Rwanda noneho." Kuko icyo gihe Bob Marley yari agezweho mu ndirimbo ze mu gukunda. Icyo gihe yamanuye icyo bita ibikoresho n'amabafure n'ibiki bya cymbal, bya synthé, byaraducurangiye muri arena, natwe ewana abasaza turimo tugafinyora uku nguku. Muri icyo gihe twahondagura, urabona hari ukuntu wajya gutambuka nko ku igerevariya, ukabona nk'igihugu kiri kugira ngo nta cyabaga kiri kugira gutera. Gusa ubwo si nko kwihindura amabara ra? Igihugu si nicyo kihindura amabara kare, uruvu ni rwo rwihindura amabara. Ah, sorry, aho ngaho ubwo nari nibeshye. None tukiri kuri ya story none y'abo bumarire, barabyinaga bagahamiriza uko nguko, bigira data, bigira uko nguko, bigira uko. Bob Marley bamaze gusoza babamuhaye mikorofone, ajya imbere ati pe, ati: "Nashimye, ariko mu gushima ibintu mboneye inaha ni byiza cyane, ubwo ni bibi." Arangije aba aravuze ati: "Mu gihugu cy'u Rwanda cyanyu mutunze abasazi. Bano basazi rero kugira ngo muzabashobore," ati, "mbemereye ibeni y'amapingu akoze mu biki? Mu bishokoro." Buriya ipingu naryo riva mu bishokoro. Rero niyo mpamvu bavuga ati: "Sakwe sakwe," ati, "somo tugiye mu rutoki, ibishokoro biramfata." Ni abasirikare. Basirikare. Donc None ibishokoro niyo mapingu. Kandi Bashobora kugufata. Ibishokoro biba ari ibyatsi kandi amapingu aba ari ibyuma. Buriya baba babigenje gute kugira ngo Noneho ipingu naryo riba rikoze mu gishokoro, ariko ntabwo mvuze ngo igishokoro, ko n'ibishokoro buriya bivamo ibyuma, nuko ntabyo muzi. Twebwe abantu ba kera buriya tuba tubizi. Muba muzi? Tuba tubizi ubu twambaye. Dore n'iki ngiki cyangwa agashati nambaye cyangwa iki aka gakoti ni uruhu rw'impongo nambaye, impongo ya yindi yigize igisore. Noneho iyi congo nayo iri mu bwoko bw'umusambi wa wundi bita kawuca. Umusambi bita kawuca, uwo musambi ni ukuvuga ufite ibintu by'ibirizo, iyo usesekaye mu gace abaturage bahita bakinga rwose. Ariko kubera ko ibisakuzo byinshi cyane byanditse mu gitabo cyanjye nzagenda mbibabwira, muba mukeneye kugenda mumenya inkuru uko zimeze gute za kera, ibiki n'ibiki. Dusubire ubutaha tuzasakuze neza, noneho turi kumwe na muzehe wacu Papa Kirida. Wakoze cyane, kanda subscribe, wibuke gukora ku nzogera na like ndetse na sharing. Urabakoze cyane.